iyo tugiye mu mibare tukareba abantu bagenda bagaragarwaho n'ingengabitekerezo ya jenoside buri mwaka usangamo igice kinini cy'abantu n'ubundi bari barakoze jenoside bagafungurwa kubera ko barangije ibihano cyangwa se byitwa kongo batse imbabazi icyo gihe biba bigaragaza ko abo bantu batahindutse ubundi mu mibereho y'abantu bose aho bava bakagera ikintu buri wese yifuriza undi ikintu nyarwanda yifuriza indi no mu muco wacu ni ubuzima munarebe no mu nda mu gitondo i uhuye n'umuntu kumubwira uti waramutse ku manywa iyo duhuye wiriwe iyo wasezera ku muntu urabeho nta cyifuzo cyo kwica kijya kibaho mu muco nyarwanda aho rero abicanyi bavanye uyu muco ni habi barahemutse bakwiye kujya bahora babyumva bahemukiye umuco wabo bahemukira n'abababyaye ndetse no mu mategeko yose y'isi yose muri buri gihugu uburenganzira buza imbere y'ubundi bwose ni uburenganzira bwo kubaho ni uburenganzira ku buzima nahoze mbona na pasitiri atwigisha no mu mategeko y'imana ntuzicere mu ya mbere bigaragare ko kubaha ubuzima ubundi bijyana na kamere muntu nta muntu wica nta muntu wagombye kwica iyo twibukira ahantu nk'aha ikiziguro ubwabyo biba bibabaje kuko nahoze ndeba mu mateka mu gitondo iyi paruwasi niba ntibeshya buriya padi rutindo ukayaza kuwusobanurira neza nasanze yarashinzwe ku itariki cumi n'imwe z'ukwa cumi na kumwe igihumbi magana cyenda mirongo itatu umuntu wa mbere wabatijwe yabatijwe gusa nyuma y'iminsi itanu ku itariki cumi n'esheshatu z'ukwa cumi na kumwe igihumbi magana cyenda mirongo itatu nasanze ari umugabo witwaga doni kagarama akaba yari n'umuhungu wa shefu gashikaza ibiri kimasi w'imurambi icyo ibyo bisobanuye ni iki icyo bisobanuye ni uko ubundi iyi paruwasi ya kiziguro jenoside yabaye imaze imyaka mirongo itandatu n'ine isengerwamo abapadiri bigisha urukundo bigisha amahoro bigisha kubana bigisha imana ahantu nk'aho ntabwo hagombye kugira abicanyi bahaboneka iyo umuntu amaze imyaka mirongo itandatu n'ine yigishwa ineza yigishwa urukundo ubundi ntibishoboka ubwo navuze kirizere gaturika kuko ariyo narebye ariko ntwareba n'izindi zari zikikije aha nazo yasanga ari uko zari byari bimeze bose bigishaga ntuzice ibi mbitinzeho kuko bitwereka icyo navuze ngo inshingano yo gukora ku buryo ntuzica itazongera kandi buri wese akumva ko imureba aya mateka mabi yo ni ngombwa kuyibuka kuko uruhererekane rwayo ni rwo rwagejeje kwirimbura abatutsi ryakozwe muri mirongo icyenda na kane iyo haza kubaho hatarabayeho kwimika ingengabitekerezo y'urwango n'ubwicanyi ngo leta ibishingireho imiyoborere yayo nta jenoside iba yarabayeho kuko jenoside ari aho yaturutse abahanga basesenguye imiterere ya jenoside uko ikorwa uko iteye n'ibiyiranga bose bahuriza ku kintu kimwe ko jenoside itangirira mu gutanya abantu no kwambura ubumuntu igice cy'abagenewe kwicwa bamwe bakumva ko ari bo bonyine bafite uburenganzira iyo ngengabitekerezo uwo murongo ngenderwaho niwo abanyapolitike ba mbere bashinze amashyaka bubakiyeho kumva ko umututsi atagomba kubaho ku burenganzira bwose ari ubw'umuhuto buriya abantu amazina batutsi bakitwa amazina inzoka ibirura ababuramana tubisanga mu mvugo z'abanyapolitike ba mbere imvugo za za kayibanda n'abandi kubitsa inzoka byari bishatse kuvuga hari icyo byari bivuze abantu ntibajya babisobanukirwa neza ariko ntabwo bapfuye kubitoranya kwita abatutsi inzoka hari ibisobanuro bibiri bikomeye icya mbere abemera Imana ubwo baramba ariko niko biteye icya mbere ni uko no muri bibiliya imana yari yaravumye inzoka yarayitanze kubera ko iyi nzoka niyo yaje ishukeva imubwira ko bashobora kurya ku giti imana yari yarababujije iravumwa inahabwa yo inavumwa ko izicwa n'uwo ari we wese uzayibona kwita abatutsi inzoka kwari no kubwira bemera bibiriya n'abayishingiraho ko bagomba kubica nk'uko imana yabivuze muri bibiri icya kabiri ni uko mu kinyarwanda ngo abakuru barabizi basara abasaza twabiganiriye bansobanurira ko kera mu kinyarwanda umuntu wese wabaga agiye ku rugendo yitwazaga inkoni kuko nta mihanda yabagaho ya za kaburimbo nk'iyi dufite abantu bagendaga baca mu nzira kenshi zirimo ibihuru hagakunze kuba hari inzoka wenda yaje kota akazuba iyo nzoka ikagenda irya abantu inkoni rero abantu bitwazaga inkoni iyo nkoni yabaga igamije kugira ngo nubura n'inzoka uhite uyica uhite uyikubita utagiye kwirwa ushakisha kure kuko inzoka guhura na yo ni ukuyica utayishe irakuruma kandi ni ukuruma urapfa ibyo ndabyo kugira ngo mwumve ko kuba abatutsi baritwaga inzoka nuko no mu myumvire y'ababibwirwaga harimo icyo kintu ko inzoka yose yicwa ko nta nzoka igirirwa impuwe ko nta nzoka ibabarirwa ingengabitekerezo ya jenoside ni iyo ngiyo ituma uwicwa wese yamburwa ubumuntu kandi hagakoreshwa amagambo atuma ababibwiwe abahabwa ubutumwa babyumva bakanabyitabira icyo cy'inzoka nicyo cyavugaga